y'ikundiro y'igikaka igikano cy'imfizi amakuru asobanutse kandi avuye ku isoko azirimuha no gusesereza ahubwo asesengurwa n'impuguke ntuzongere kubaririza amakuru y'ikipe yawe cyangwa ngo wumve bayaguha bayagoretse turayireba turayireba ni resitora imena mu makipe jema di Rwanda Buri kirare yontayeni ku Isango Star buri munsi guhera isaha ine kugeza isaha tanu z'amanywa maze umenye uko ikipe ihagaze imigabo n'imigambi yayo uterwa ishema no kugira uruhare mu kubaka reyita jegajega andi makipe atinyira imyato reyontayeni ku Isango Star Genza kubinyuma eyo gitondo cyiza cyane kuri mwe mwese mukomeje kubana na Radio Isango Star 91.5 n'ibice bitanu 105 n'ibice bitanu reka tubahe ikaze cyane iyi ni ya show yanyu yitwa Rayon Time duhera ku isaha y'isaha ine zuzuye kugeza ku isaha y'isaha tanu kuva kwa mbere kugeza ku munsi kwa gatanu hanyuma ku munsi kwa gatandatu duhinduraho gato kugira ngo tuguye weekend iryoshye duhera ku isaha y'isaha tanu kugeza ku isaha y'isaha sita nitwa Wesley nongeye homesha hanyuma arabitsindagira cyane umuvugizi w'ikipe akaba n'umunyamakuru dukona na Robin Gabo yananamutse neza cyane ndamubona ndakubona uraramutse oya uraramutse iri negative iyo umuntu akubwiye tugura aramutse eh kandi biba bihise bigukomerana eh ubwo uraramutse rero nawe ndakubona oya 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 ahubwo meze neza eh waramutse neza eh kongereho byibura ha waramutse neza eh umeze ute wowe ndamahoro nanjye uragira uti kwa gatandatu twabongereho indi saa kugira ngo aba bayiva babe bakangutse ye ariko biranga nubundi tugakora ikiganiro umuntu akajya twumva yagira ngo arimo ararota eh kuburyo byuka bwira abantu ati narose Ruben ngabo na wasiri bavuga ibindi. Ariko tangaza umushye. None se wabagira inama bakareka kunywa inzoga z'ibibazo. Bagira inama bareke kunywa biriya bintu by'imiyugiri. Imiyugiri. Iriya nyuguti ya mama bayiveho rwose. Nyuguti ya mama. Ni bareke ni banywe skolaga kubera ko ntime n'umutwe kubera ko uyinywa ikuryoheye kandi nejo ukaba wabyuka ugakomeza imirimo yawe meze neza. Abantu bareke kwicwa n'ama hangover. Ingaruka se zava. Usange amafaranga yashoye mu mayoga arayongera handi ari bushore mu mifupa n'ibintu by'ibisupa n'ibintu by'ibisosi n'amasombe kandi ubundi yakwiramira iyo bia yanyoye yakabaye ari igihango cy'ibyishimo akabyuka meze nyine agatsura umubano n'abavandimwe
ariko niyo jaka zindukira ku murimo oyerega byeri nicyo kunywa nk'ibindi wagakwiye kuyinywa n'ubuzima bugakomeza nkuko unywa amazi ubuzima bugakomeza nkuko unywa n'ibindi n'ibindi ako ntari kindi kintu cyagakwiye kunywa gusa ibyo sikororaga bose niba atari amazi kuko amazi ari ubuzima eh akuna yo amazi akaba yarayavirunga yariya yavirunga hanyuma niba atarayo rero kuko amazi ari ubuzima ikikurikiraho kigomba kuba byibura ari Skol Lager ubwo rero tubahaye ikaze abantu bose badukurikiye aho bari hirya no hino abantu badukurikiye kuri FM hari n'abadukurikiye kuri YouTube yego kuri YouTube ni Rayon Sport TV yeah. ni YouTube channel yacu ya Rayon Sport ndagira ngo rero twe gutinda mu mayira araga comment ntagenda ntasomye ubizini menshi turazikora mu kanya yitwa Kongole ati wasira ibyibuza abaseriye mu kazi ejo wagira ngo ari wasase Wasiri kumunsi weje yari ari ku rwego rw'ejuru cyane ariko abantu babayo mu buzima bwo kogeza bakorera hejuru nje nshatse kwigana ritme mukorera aho nabishobora kabisa hanyuma Ruben Gabo umuntu wawiceye kuri iyo ntebe ni witeka ryose uhikaza umushyitsi tuba dufite mu kiganiro cyane ntabwo dushaka gutinda mu makoni kuko dufite ubu dusigaranye iminota nka 50 yo kuganira kandi umuntu dufite ubushobozi bwo kuganira nawe amasaha 3 afite byinshi byo kutuganiriza bityo turagerageza kubihina ibibazo bibe bigufi tumuha umwanya wo kwisanzura ubundi asubize ibyo mwese mwifuza binyuze kuri Rayon Sport kuri Twitter ubwo ni official page ya Twitter ya Rayon Sport yitwa Rayon Sport nubundi binyuze kuri official page ya Instagram ya Rayon Sport official Rayon Sport nubundi twashyizeho post abazindukira kuri social media babibonye yeah. ko tuza kuba turi kumwe n'umunyamabanga wa Rayon Sport yitwa Patrick Namenye niwe ukurikirana ibikorwa bya buri munsi by'umuryango wa Rayon Sport niwe muyobozi w'abakozi bose ba Rayon Sport yego iyo wumvise abakinnyi abatoza ibintu byose abo ngabo bose bitwa abakozi yego baba mu biganza bye ubwo turaze kuganira uyu munsi niyo mpamvu turimo tuvuga tuti rero ntabwo turi butinde mu makoni ntabwo turi butinde kwako dukeneye kuganira ibintu byinshi ariko rero taramwakira ni nizi nuvuga biketa byoroha kuryumva kubera iki muri Rayon Sport cyane cyane uvuye nko kuri seze ishize winjira muri iyi kandi agarutsweho cyane imijugujugu abamumerera nabi ntituri burabona hano tumushyize ku ntebe ya sentare na poste ye ubundi tumenyereye ko iminota 7 ya mbere turi gusuhuzanya abantu tuba tukiri muri 200 tuba tukiri mu 100 duhana imikono twisuhuzanyiriza rwose ariko ubu iminota 7 irahageje ngo tube tugeze mu bantu 500 barabizi ko ibyo bifuza kumwumvaho ari byinshi afite biro ya Rayon Sport mu biganza mu mutwe ahantu hose ayibamo icyo ndi buvuge kindi turi busezeranye abadukurikira yego nuko yes hari ukuntu dukorana nawe bya hafi ariko aha turi bo bahagararire turi mu bubaze ibibazo byose twe turi mwe mwe aho wicaye nta kibazo tuza ikibazo cyose ufite turaza kukimukubariza urakaza neza bwana munyamabanga w'ikipe mwaramutse neza nakuzamurire volume ya microphone yawe aha agurutse rwose twagiraga tuti urakaza neza murakoze cyane umeze neza meze neza ndashima Imana namwe mumeze neza natwe tumeze neza hari nyuma y'akazi gakomeye twari turimo tubibabwira muri iyi minsi ko murimo mu maramajoro mutaryama bitewe nuko murimo mushakisha uburyo Rayon Sport yabimeze neza kurushaho umwaka utaha w'imikino habi y'abagabo n'iy'abagore ahari igitutu cyatangiye kugabanuka ngira ngo turimo turitegura sezo nkuko wari ubivuze yaba ku ikipe y'abagabo n'ikipe y'abagore ndetse n'andi ma ekipe y'abakiri bato abiri yego hari igihe abantu bibagirwa ngira ngo ko dufite ama ekipe ane ariko kubera ko akenshi abantu baba bafokasinga kuri ekipe y'abagabo bakibwira ko akazi wenda ariho kagarukira ariko dufite ekipe y'abagore izanasohokera u Rwanda mu mikino nyafurika nayo turimo turayubaka turimo turubaka ekipe y'abagabo ndetse turimo turubaka n'ama ekipe y'abakiri bato yaba mu bagore ndetse no mu bagabo urakire Ruben ako kazi rero urumva ko katorose ntago korose mu gihe abakinnyi n'abatoza bafata akaruhuko ahubwo twebwe akazi nibwo kaba gatangiye ko gutangira kubaka ekipe izahatana mu yindi shampiyona y'umwaka w'imikino ndagira ngo wasiri umuyobozi w'ikiganiro cyacu uyu munsi adufashe ni uri bugenda tu drivinga ariko ndagira ngo duhere ku ikipe izahagararira u Rwanda iyi y'abari n'abategarugori yatwaye ibikombe byose umuntu yavuga ati hari ibyo kuyubakamo birimo kubera ko ntekereza ko ikipe yatwaye ibikombe byose imbere mu gihugu
ahari bari nziza abari yo ku rekika guman oya turimo turayubaka nayo nubwo yatwaye ibikombe yabi cha championa n'igikombe cy'amahoro ubu noneho intego ni muri Afrika dufite abakinnyi beza bashobora guhangana kuri ku rwego rw'imbere mu gihugu ubu noneho icyo turimo gukora no kuyongerera maraso kugira ngo izabashe guhatana mu mikino y'akarere ngira ngo murabizi ko muri mu mikino nyafrika y'abagore cyangwa se abari n'abategarugori bihera mu karere tuzakina mu karere ka Sekafa rero imikino izabera muri Ethiopia kugeza ubu nubwo tugitegereje official confirmation ya CAF ariko kugeza ubu ni muri Ethiopia Addis Abeba kugeza ubu rero turimo turubaka ikipe y'abagore mbonereho menyesha abantu ko nayo ku munsi wo kwa gatanu izasubukura imyitozo uyu wa gatanu kuri uyu wa gatanu ku isaha y'isaha 4 mu gitondo mu Nzove tuzasubukura imyitozo nayo yo gutegura champion itaha ndetse no gutegura iyo mikino nyafrika yego mbonereho nanamenyesha abantu wenda ko bamaze igihe babona poster z'abagabo dusinyisha abakinnyi ku munsi wo kwa gatanu ne ekipe y'abagore tuzatangirana n'abakinnyi bakomeye b'abanyamahanga twaguze dufite abakinnyi ngira ngo bagera kuri batanu b'abanyamahanga tuzongeramo dufite abo dukuye muri championa ya Tanzania dufite abo dukuye muri championa ya Kenya ndetse nabo tuzakura i Burundi aho hose tugamije kugira ngo tuyongerere imbaraga icyifuzo nuko tuva mu matsinda muri iriya mikino ubundi nyuma y'amatsinda tukareba ko twahatana byibuze tugatahana umwanya mwiza. Umwanya mwiza cyane ko qualification ya Champions League ibonwa n'amakipe abiri gusa yageze ku mukino wa nyuma. Yageze ku mukino wa nyuma. Ngo icyo nicyo Rayon Sports ifite nk'intego. Waruvuze kubijyanye na bakinnyi ntekereza ko igihe cyo kubatangaza cyo kitaragera bizakorwa nk'uko nabandi ba no mu kiciro cy'abagabo bikorwa kubera ko no umuryango umwe ufite abana batandukanye ahubwo navuga kuri kandi nanone n'abantu amakuru abantu babakeneye kuyamenya mu buryo bwo ikipe y'abagore tuzabikora mu buryo buri special tuzagira ni na gahunda yo kwakira abakinnyi no kubamurikira abakunzi ba Rayon Sports n'itangaza makuru gusa nagira ngo mbaheho nyine nk'ishusho yuko turimo turabitegura dufite abakinnyi b'abanyamahanga twaguze nabandi beza muri championa imbere mu gihugu turifuza ko hano mu Rwanda ho impaka zo tumaze kuzica n'umwaka utaha turifuza shampiyona n'igikombe cy'amahoro turimo turatekereza rero ku rwego mpuzamahanga rwa Afrika kuri coaching ngira ngo nta uhindura ekipe itsinda twagumanye umutoza Rwaka n'ekipe ye ahubwo tumwongerera amaraso kugira ngo amaraso macha kugira ngo akomeze ahatane tuzahinduraho ku mutoza w'abazamu tubongerere ekipe y'abaganga kugira ngo barusheho kwitwara neza naho busanzwe Rwaka na Freri nibo bazakomeza kuyobora ekipe mu mategeko ya CAF ntabwo begzija kugira umutoza w'umugore ntabwo oya kugeza ubu ntawe ariko usibye ko na coaching staff ya Rayon Sports y'abagorira irimo abantu batandukanye dufitemo yaba abagore harimo gender balance nacyo tuyitekerezaho ni nayo mpamvu ekipe twayishinze rero nibwira ko nta kibazo ibyo dukora byose muri Rayon Sports twubahiriza amategeko nicyo kintu cya mbere kituyobora so ubwo birasobanura ko abantu bicari bategereje umunsi nyirizina tuzabamenyesha tuzabamurikira abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports yabari n'abategarugori cyane rwose tuzagira umunsi wihariye wo guha abafana n'abakunzi ba Rayon Sports ekipe yabo y'abagore kugira ngo barebe intwaro nshasha tuzanye zikomeye kandi zifite experience n'amateka duhuza ibiri muri studio n'ibiri kuvugirwa ku mbuga nkoranyambaga zacu hari umuntu witwa Manzi Eva akomeje gukomanga cyane abaza ikibazo kimwe kirimo kiragaruka arabaza ikibazo kigira kiti ubuse biremewe kujya kure imyitozo y'ikipe y'abagore biremewe cyane biremewe rwose kuwa gatanu ku isaha y'isaha 4 uzaba hari mu Nzove ni karibu okay dukomoje kuri ekipe y'abagore reka duse nk'abambuka rero twambuke duhereye ku byabaye turaza no kujya kubiteganyijwe umwaka w'imikino wa 2023-2024 warasojwe twanawuganiriyeho bihagije twanabonye n'umwanya wo kwakira president ahangaha tuganiraho ikipe yari ifite umutoza witwa Julien Met ntabwo akiri kumwe n'ikipe kuko yarangije amasezerano n'umwarabidutangarije ahangaha ariko nyuma y'uko avuye i Kigali
nyuma yuko avuye mu Rwanda ageze mu Faransa yaganirije ibitangazamakuru byo mu Rwanda avuga imbogamizi yagize mwaka w'imikino utaramworoheye bitewe nuko yaje muri phase retour asanga abakinnyi bakomeye ba ekipe ntabwo bahari bamwe muri bo kuko hari abakinnyi nka bane batanu bari bamaze gusohoka muri ekipe igihe yazaga ariko agutunga urutoki wowe ku giti cyawe nka Patrick namenye nk'ikibazo nk'igitotsi nk'impamvu yo kuba Rayon Sport itaritwaye neza muri uyu mwaka w'imikino avuga ko abakinnyi wasimbuje abari bahari batari bari ku rwego avuga wowe ku giti cyawe icya kabiri yongeyeho ni umunsi agenda ko usibye n'umunsi agenda ngo icyumweru kibanziriza kugenda kwe ngo mwe nk'ubuyobozi mwarahindutse ibyo mwari mwarapanze abona murabihinduye abona mutangiye kumumaratireta kumufata nabi yewe ku munsi wa nyuma mbere yuko agenda ngo mwamwangiye gutoza umukino kandi yarawiteguye atunga urutoki cyane Patrick namenye niyo mpamvu tugufita ahangaha Julien Mete mwapfuye iki ngira ngo nta kidasanzwe napfuye na Julien Mete kiri personal wenda mbonereho namenyesha n'abantu ko kubera ko mfite inshingano umunsi ku wundi wo zo gukurikirana ikigo birumvikana ko mba ndi in touch cyane n'abakozi b'umuryango wa Rayon Sport ni nanjye bakurikirana umunsi ku wundi ni nanjye ukurikirana iyubahirizwa ry'amasezerano y'ibikubiye mu masezerano yabo ndetse n'ikigo birumvikana rero kuba nagirana wenda ikibazo na Julien Mete si gitangaza kubera ko andi potingaho umunsi ku wundi nanjye namufasha nk'umukozi w'ikigo so icyo kibanze ngira ngo gisobanuke ikindi cyakabiri wenda ngira ngo nagiye nirinda kenshi kukigaruka ariko wenda igihe kirageze kugira ngo tukimenyeshe n'abantu ngira ngo abantu bibwira ko ari njyewe ufata icyemezo njyenyine azif yuwinjira n'usohoka mu kigo ariko nagira ngo menyeshe abakunzi ba Rayon Sport ko Rayon Sport dufite uburyo dukoramo mfite uburyo mbanye na board ntabwo nshobora gufata icyemezo cy'uwinjira cyangwa sohoka mu kigo njyewe ku giti cyanjye dufite uburyo dukorana nka team turuzuzanya kandi umwanzuro wose tujya gufata tuwufata tuwemeranyaho kandi tukawufata mu izina ry'ubuyobozi ndetse no mu nyungu z'ikigo gusa nyine kubera ko rimwe na rimwe dushobora gufata umwanzuro of course nk'umuntu uyobora ikigo umunsi kuwundi nka bimenyesha umuntu hari igihe atekereza ko bishobora kuba ari biri personal ariko imikorere yacu irasobanutse iri clear dukora nk'itsinda nka team ngira ngo na president yaje hano abibwira abakunzi ba Rayon Sport kandi umwanzuro wose tujya gufata tuwufata nk'ubuyobozi bwa Rayon Sport dusize imbere inyungu za Rayon Sport bivuze ngo rero nta niyo mpamvu mvuga ngo nta kibazo kiri personal mfitanye na Julien Mete ndetse n'uyu munsi turavugana yabishatse aranyandikira turakomunicating gusa rero ikibazo cyabaye ngira ngo wenda abakunzi ba Rayon Sport bakwiriye no kumenya kugeza ku munsi mbere aho icyumweru kimwe yiriya match icyumweru cya mbere kibanziriza uriya mukino wabereye kuri Stade Amahoro nta kibazo twe dufitanye na Julien Mete twanaganiraga kenshi mbonereho menyesha n'abakunzi ba Rayon Sport ko kiriya cyumweru mu gutegura iriya match buri munsi ngira ngo namwe mwari muhari twabaga turi ku myitozo ya ekipe nta kibazo afite yego uti kibazo rero cyaturutse hehe kinatuma avuga biriya cyaturutse kukuba ku gutegura uriya mukino ufite amateka yawo nongereho na Stade Amahoro yarije twari tujye gukiniramo hari amateka ya Stade Amahoro igikorwa remezo umukuru w'igihugu yari yagizemo uruhare mu kongerera ubushobozi no kukivugurura kugira ngo kijyanishe n'ubushobozi mpuzamahanga ni stade twagombaga kugira uko twinjiramo n'uko twigaragaza n'uko twimurikira abakunzi ba Rayon Sport ntago twifuzaga rero kwandikirwaho amateka mabi kuri iriya stade twagombaga kurwana intambara yose ishoboka kugira ngo duseruke kigabo hariya tutandikirwaho amateka kuko uyu munsi haravugwa Julien Mete na SG Patrick na president n'ubuyobozi ariko iyo tuza gutsindwa hariya
hakabaye noneho havugwa ubuyobozi n'ikipe ya Rayon Sport yandikiye amateka mabi muri Stade Amahoro. Atazasibanga. Atazasibanga nazaguma mu mateka mu bitabo ku buryo na generation ziri imbere zizabimenya. Ikibazo cya Patrick na Julien Met ejo kizashira. Icyo kizarangira. Abantu bazabyibagirwa. Kuba yavuga ko dufitanye ikibazo ni ibintu biri bisanzwe. Ariko amateka mabi yari kujya kuri Rayon Sport muri iriya stade yari kugumaho ubuzima bwose ku buryo n'abana bacu n'abuzukuru n'izindi generation zizasanga ayo mateka mabi ahari. Muri icyo cyumweru rero mu kugitegura ngira ngo mwarabibonye ko match yaje itunguranye. Yego. Muri uko gutungurana kwa match rero biba ngombwa ko twifashisha abakinnyi twasozanyije championnat dufite amasezerano abari basoje amasezerano ko tubona ko dushobora kuyongerera ndetse tunongeramo nandi maraso kugira ngo aze atwongerere imbaraga nkuko nabivugaga tugira uko duseruka kandi tugaragare neza muri Stade Amahoro. Biriya rero yavuze ngo abakinnyi ngo yesi jakunda abakinnyi ngo babasore biki yavugaga kenshi kuri bari abakinnyi mwabonye hariya twitabaje abakinnyi tubona dushobora kwifashisha kandi bagatanga umusaruro. So muri iyo mitegurire rero y'icyumweru muri icyo cyumweru nta kibazo twari dufitanye kuko yarabizi neza ko amasezerano yiwe azakomeza. Twagiye tugirana inama nyinshi twe twanabimumenyesheje. Uko twitabira imyitozo uko tugenda tureba uko ategura match tukabona intego afite nizo dufite ntibihura. Yego. We afite uko agaciro ha match n'agaciro duha match ntago biri ku rwego rumwe. Turashaka kugira uko tugaragara muri stade, turashaka gutsinda kugira ngo tutandika amateka mabi. We afite ibindi abona nk'umutozo. Umunsi wa nyuma rero w'imyitozo ngira ngo niwe wajemo ikibazo. Twari dufite abakinnyi bagera kuri 30 ategura ama ekipe abiri. Ateguye ama ekipe abiri, ekipe A na B nkuko we yabivugaga. Aza gukora akantu nakwita nk'ikosa abwira bagenzi be barimo batozanya ko we uburyo azaseruka ejo azabanze ekipe A mu 45 ya mbere, noneho mu gice cya kabiri agahita hindura ya ekipe yose agakinisha ekipe B. Mbonero mbwira abantu ko muri iyo match harimo abana bakiri bato tuzamurika bazanabona twakuye muri kira gikorwa twari tumazemo igihe abana bafite impano dushaka kuzamura. Harimo abakinnyi twitabaje nkuko nabivugaga bandi bari mu yandi makipe ariko dushobora kugira abo dufata nanone tumusubiza amasezerano nka test. Noneho tukagira n'abandi bakinnyi bari bafite amasezerano n'abari basoje amasezerano ariko basanzwe muri Rayon Sport. Agenda bacangacanganya rero afata bamwe n'abana akavanga n'abari abandi basasha. So imyitozo ya nyuma irangiye atangaza 23 bagomba kujya muri camp. Muri abo 23 dutungurwa no kubona abakinnyi bashobora kuba ari beza bari bamaze icyumweru bakora imyitozo yaba dropping. Harimo urugero rwihusa wenda naho abantu uriya muzamu w'umukongomani wafashe match yari yamu dropping. Lunanga. Tubona rero tubona ibyo twabonaga mu myitozo n'ibiki bidahura n'icyerekezo dufite. Dufata umwanzuro nk'ubuyobozi kuko iyo myitozo ngira ngo abayobozi bose ba ekipe twamaze icyumweru tuyitabira uhereye kuri president nanjye n'abastaffu bose basanzwe bikigo tuyikurikira. Dufata icyemezo rero ko dukwiriye gukora inama ihuza ubuyobozi na staff technique tukemeranya kuko tugomba guseruka muri Stade Amahoro. Aho ngaho niho umutoza anakusobanurira akavuga ati impamvu nahisemo gutya ni ikindi wenda abantu bataza ariko ni na byiza ko tubivuga kugira ngo abantu bajye bamenya intandaro y'ibibazo biba byabaye. Tumaze kumwemerera ko azakomeza sezo itaha yari yadufashije kudupropoza abakinnyi. Muri uko kudupropoza abakinnyi rero ari nabyo wenda kugira ngo abantu baze kubyumva mu kudupropoza abakinnyi iyo myanya yari yadupropojemo abakinnyi niyo yifuzaga kuzanamo abakinnyi bandi basa naho urwego rwabo reka mbivuge gutyo ruri hasi kugira ngo noneho yereke ubuyobozi ko ya myanya arimo arapropozamo abakinnyi ikeneyemo abandi bakinnyi yari yamaze gupropose. Ari nayo mpamvu yirukanye Lunanga kuko yari yamaze kudupropose umuzamu. Ari nayo mpamvu yifuzaga gukinisha kuri nimero 10 umwana ukiri muto akicaza Kevin.
ari nayo mpamvu yashakaga ngira ngo yari amaze kuduproposa muzamu yamaze kuduproposa umukinnyi ukina kuri nimero 10 yanamaze kuduproposa umukinnyi ukina hagati muri defense ari nayo mpamvu yagombaga gukinisha mitima akamwongeraho undi mwana ukiri muto muri match kugira ngo wa mwana ukiri muto agaragaze ko mitima dafite undi bapatanare ibyo rero nk'ubuyobozi tubifata nkaho bitari bukunde kobera ko amateka mabi yashoboraga kwandikirwa muri Stade Amahoro yari kuba igisebo ku bakunzi ba Rayon Sport n'abafana ba Rayon Sport dufata umuramutumije mu nama rero tumutumiza mu nama yagombaga kuba umunsi wo kwa gatandatu mu gitondo umunsi wa match ngira ngo nawe isura yabonye ku myitozo ya nyuma yabonye ko hashobora kuba ibyo atekereza n'ibyo ubuyobozi butekereza bitandukanye kugera ko icyumweru cyose cyarangiye president arimo amubwira atari ko ugomba kumva value ya match dufite kuwa gatandatu ahari ni naho hava ijambo ubwoba avuga ati abayobozi n'abanyabwoba n'abantu batinya match naho byaturutse president arimo amubwira ati ugomba kumva value ya match dufite stade irimo abantu 45,000 abenshi n'abakunze ba Rayon Sport hari amateka y'igikorwa remezo leta yubakiye abakunzi ba sport b'umupira by'umwihariko ibyo byose nibyo yitaga ubwo kugira ngo tubyihutishe muramutumije specifically ngiye ubwanje namubwiraga ko namubereye clear direct mubwira ko natsindwa iriya match atakaza akazi ibyo rero niho yahere yavuga ngo tugira ubwoba ngo dufite uko tugira so abibonye rero ko imyitwarire yacu kuri ku munsi wa nyuma w'imyitozo ibyo dutekereza intego dufite ko dutekereza match nuko wabibona bidahura ataha abona ko impamvu tumutumije mu nama ari ukugira ngo tuganire tunabere clear abantu ntago dusanzwe kwivanga mu mitorezo y'umutoza ariko that time around twagombaga kubikora ku nyungu z'abakunzi ba Rayon Sport tumutumiza mu nama aje umunsi isaha y'inama igeze aduha message iri clear ngira ngo narayibasangije arwaye adashobora no guhagara message yari clear ntabwo turi bukoresha amagambo nkuko yayavuze kuko harimo namagambo akomeye utavugira kuri radio ariko yavugaga ko je message narayibonye yavugaga ko arwaye ufite ikibazo munda atashobora no guhagarara ibintu ngo yafashe bitarimo bimutindamo abantu barabyumva neza urumva rero ubwo amaze kubahakanira ko atari buze mu nama yego hanyuma akiduhakanira rero twari mu nama twebwe twe twahageze saa 3 turimo dutekereza ku kuri match ku match yari inama yari kwari gutekereza kuri match ubwo twe twahageze saa 3 tumutegereje saa 4 turaganira imyiteguro imeze gute twafashe gutaba kini byose aduha iyo message rero yaranafite mbonero nibutse abantu yarafite urugendo ku munsi ukurikiraho yagombaga gutaha mu Faransa mu karuhuko ariko n'amasezerano ye arangiye so aduha iyo message rero ubwanje ndamubaza se ufite ubushobozi bwo gutoza match kugira ngo na understand ikemezo turi bufate cyo bigishingiye kukuba nawe twamuhaya agaciro tumwumve arambwira ngo sofa ntagari sure ariko ngo mu masaha abiri ari imbere ari buze kutumenyesha uko icyo gihe ameze ubwo ni umunsi w'umukino turimo turavuga ngo turi saa 4 n'igice arimo arasubiza ko ataramenya niba ari buyitoze yego ariko yasaga n'uwo bibonye ko cyo dushaka kwari kumwempoza mu nyungu z'abakunzi n'amateka ya Rayon Sport ubwo rero amaze kutumenyesha ko atari buze mu nama dufata umwanzuro nk'ubuyobozi kugira ngo tube specific hari saa 4 n'iminota 14 kuko hano message ndazifite saa 4 n'iminota 14 nibwo yavuze ati simbizi niba ndi buyitoze yego come on pre-match meeting iraba ryari hagombaga kuba pre-match meeting arahura n'abakinnyi ryari kugira ngo aganire n'abakinnyi yabamenyesha babwire ibyo bari bukine nibyo duta dufata umwanzuro rero nk'ubuyobozi tumenyesha coach Rwaka kuko ari we wari umwungirije muri icyo cyumweru cy'imyiteguro na coach Freddy ndetse na coach Mazimpaka ni we warimo gutoza abazamu mufate inshingano turabafasha nk'ubuyobozi kimwe mu bindi bintu byamubabaje rero nuko 11 yari yapanze yatunguwe no kubona ko kuri match twabahinduye
ba byakozwe na coach rwaka kuko nawe yaramaze icyumweru akurikirana imyitozo nawe yarafite uko abibona nka coach assistant apanga 11 tujya mu kibuga uko bitwaye by'abantu barabibonye turashimira n'Imana ko bitwaye neza ibyo twatekerezaga ariko bya performance turabashimira kugira ngo byihute ikindi ngabona gira ngo nsorezeho twabikoze kobera ko match ya mbere ibanza nanone byari byajya kuba nka gutyo twari twicaye turamubwira tuti match yejo uzagaciro kayo arabyumva atubwira ko we nk'umutoza ubwo ndavuga match yo muri championnat imwe yarayeye imwe bibiri ku busa atubwira ko we abyumva birangira nabi so tubona tutakongera gusubira mikosa nk'iryo twari twa Patrick kugira ngo tubiveho kugira ngo tugire ku bindi avuga ko azabarega muri FIFA kuko mwamwivangiye mu kazi hari ibyo mu mugomba hari byo muta nta kintu nakimwe tumugomba nta deni Rayon Sports nta deni nari mwe tumufi ibiriya yavuze ni ndawe muntu rwose twahaye nta kintu nakimwe ubuyobozi bumufite amafaranga yagombaga yarayahawe facilitation yagomba yewe twanamurengerejeho nibindi tutavugira hano bitari mu masezerano ikindi nabanaga garuka cyane akomoka ngo akomoza kuvuga ngo yakoze nibitari mu nshingano ze ubwo yavugaga kira cy'umweru ya yakoze mu scout ariko ndagira amenyesha abantu ko yari agifite amasezerano araninga kugeza itariki 18 z'ukwa gatandatu wasiri tumuveho Julien Mete abantu bamenye uburyo byose byagenze umutuganirije minota myinshi ahubwo tukiri muri uwo mujyi w'umutoza reka tuhite tuninjira muri sezo 2024-2025 Rayon Sports iratangira imyitozo kuri uyu wa gatanu ikiganiro deruka kugirana watubwiraga ko imyitozo izatangizwa n'umutoza mukuru iyo niyo gahunda igihari ngira ngo bigenda bihindukamo gato hari gihe upanga ariko wewe kigenda gihinduka cyo na Julien Mete mwari mwatubwiye ko yaje no muri consideration yego ibintu byabaye nyuma yaho nta waruzi ko biri bube yego bigenda bihinduka cyane ubundi ni nayo yari gahunda rwose kuko twari dutegereje kubona raporo yiwe ahubwo dushatse ni natwe twamurega wenda ngira ngo mbibutse abantu kuko yagiye adatanze raporo twibwirira ku mutoza mushya ariko igihari dufite abatoza turimo kuganira twari dufite urutonde rurerure rw'abatoza twa bagiye basaba akazi nabo twagiye natwe tugerageza kwegera ubu wenda namenyesha abakunzi ba Rayon Sports ko turi muri final stage dufite liste yaragabanutse dusigaranye abatoza batatu turimo kuganira batatu bakomboka ese banyuma ubona kubwiye ngo ndahagarire abafananga ubwene gihugu ubwene gihugu si cyo gikomeye cyane igikomeye cyane nuko turimo turashaka umutoza wumva neza icyo Rayon Sports ishaka muri isezo icyo nicyo gikomeye cyane kurenza aha ubwene gihugu bwe cyangwa kurenza iki turimo turareba muri abo batatu wumva neza intego ekipe ifite muri sezo itaha mu gihe cyavuba rwose tuzamutangariza abakunzi ba Rayon Sports. Okay. Kucyo gutangiza imyitozo ngira ngo abandi bamwungirijebo ba abenshi barahari. Abahe fitness coach ayabonga arahari. Birasobanura ko bwa zanakomeza sezo ikurikira. Yego azakomeza. Impinduka yindi wenda yabayemo tutabura kumenyesha abakunzi ba Rayon Sports no kumutoza abazamu. Nawe tutazakomezanya Lawrence Webo nari kubikubazaho nabonye kuri social media ze ari mashimira ari masezera yashimiye ngira ngo turubonereho natwe tumwifurize isha nihirwe mu yindi mirimo agiye kujyamo bira nibyo ubundi byakabaye biranga umuntu ko iyo usoje amasezerano n'ikigo ugomba gutandukana neza mu buryo buri professional twagiranye ikiganiro nawe turaganira tumwereka ibyo twifuza nawe atubwira ibyo yifuza dufata umwanzuro tumumenyesha ko tutazakomezanya nawe ndetse rwose mu gihe cyavuga turabamenyesha umutoza wabo bazamutuzakomezanya. Okay, okay. Hanyuma kubijyanye no gutangiza imyitozo numva bisobanutse ni ku munsi wa gatanu ariko hari amasura mashya ari buze kugaragaramo hari abakinnyi bashya ikipe yasinyishije bamwe yatangaje hari n'abitaratangaza ndagira ngo tubijyemo mu magambo make Rayon Sports yasinyishije umukinnyi witwa Richard Ndayishimiye yego yasinyishije umukinnyi witwa Ombolenga Fitina yego Richard Ndayishimiye yaravuye muri Muhazi Ombolenga Fitina yaravuye muri APRFC yasinyishije Rukundo Abdul Rahman Papley wavuye mu Magaju yasinyishije Niyonzima Olivier Sef wavuye muri Kiyovu Sport harundi ekipe yatangaje nibagiwera ndumva arabo ngabo kuki
kubera iki abo ubwo urashyiraho nubarayi batangaje kumugoroba kumugoroba ya twari dutangaje kumugoroba umunyeza mu passion ndi kuriyo kubera iki abo ngabo ya kubera iki no kubera ko police murimo muragendera kuki mushyira amabo bakira ubwo atujyane kumbata muri muri n'igishushanyo gishushanyije gute kize transfer ndimo nakora babyita imbata imbata ni iki pra mwize kera kabisa oya si ukwiga kera ahubwo ni ukumenya ubwenge bw'ikintu ukuntu cyitwa muri uru rurimi ukakizana no mu kindi kiri ubwo na tujyane mu mbata tujyane mu mbata ya angira ngo nk'ibisanzwe mu mpira w'amaguru iyo sezo irangiye ekipe iricara igakora igakora icyo twakwita wenda nka nko kureba assessment bakareba uko byagenze bakareba uko sezo yagenze abatanze umusaruro abataratanze umusaruro ababa basoje amasezerano abagifite amasezerano ekipe noneho igakora gahunda noneho ya sezo itaha harabo itandukana nabo basoje amasezerano hari nabi itandukana nabo bagifite amasezerano ariko ibona itagikeneye kubera umusaruro ibyo rero natwe twarabikoze tugira abakinnyi tugumana hari nabo twatandukanye bari basoje amasezerano tubona ariko tutazakomezanya turaba libera kugira ngo bajye gushaka ni ma equipe ubu rero noneho turimo turasimbuza abo bandi twiyubaka kugira ngo bijyanye n'intego dufite sezo itaha muri uko kwiyubaka rero tuba dufite plan ari nabyo wasiri yavugaga tureba mbere na mbere intego dufite noneho tukareba abantu bashobora kudufasha kugera kuri izo kuri iyo ntego dufite bari abakinnyi rero mubona ni abakinnyi beza tubona kuri buri mwanya buri mukinnyi twamuguriyeho tubona ashobora kugira icyo adufasha kugira ngo tugere kuri izo ntego niba mwarabibonye iyi sezo dufite intego yo kuvuga ngo turebere hano hafi iwacu abeza tubahereho noneho tunabongerere imbaraga z'abandi baturuka ahandi kugira ngo tuzabashe kugera ku ntego dufite niyo rero nicyo cyerekezo turimo twerekezamo twahereye mu izamu dufite uko tugenda twiyubaka nuko tugenda dutangariza abakunzi ba Rayon Sports duhera dushobora guhera inyuma hagati noneho kubera ko tubizi neza ko banyotewe n'abataka natwe tunyotewe n'abataka kubera sezo yabanje ubu turimo turigana ubushishozi umwataka n'umuwinga ushobora kwinjira muri Rayon Sports turimo turabyigana ubushishozi ni nayo mpamvu tugenda tubatangariza umwe ku wundi ariko dufite abataka nabo ubu niyo niho turimo twerekeza nyuma yo yuko inyuma mwizamu no hagati dusa naho turimo kugenda tuhongerera imbaraga ariko by'umwihariko ngarutse ku bakinnyi ngira ngo barabibonye ko turimo turagerageza kugura abakinnyi beza birimo biratanga positive beza. Vibes duhereye ku mukinnyi nka Ombolenga ni umukinnyi w'ikipe y'igihugu ubanzamo abenshi bazi ibigwi bye bazi ubushobozi arisobanura bazi ibyo ashobora kudufasha mu izamu duhereye kuri Pasia buriya nuko abantu benshi nyine ngira ngo bagendera ku marangamutima ariko buriya umupira ugezweho nuko na statistics zigomba kugufasha mu kugira pasi yari mu bazamu ba keepinze clean sheets nyinshi banakoze saves nyinshi mu bazamu 16 twari dufite muri championnat ako kumugani ni mugoroba nahoze mbibara amagaju last season imikino batinjijwemo ibitego ni match 9 8 muri zone za pasi ya gusa yego umunani muri the clean sheets umunani tekereza umukinnyi ukinira amagaju ari no mu bazamu bafite defense amagaju bifite kuri mediana magaje abafite numukinnyi wa keeping the clean sheet umunani ngiye kumusobanura mpera sezo yabanjirije yamagaje ubwo tubone n'umwanya wo kubivugaho kuko ntabwo twari twabibonye ntabwo twari twabubonye numunyezamu wabaye umunyezamu wa sezo mu Burundi sezo ya 2022-2023 afashe ikipe yakiniraga Bumamuru gutwara igikombe cya shampiyona ariko no magaje yigirira amahirwe niba ari uko ari hafi akaroba yabakina baramuzana arabafasha n'umunyezamu ufite experience wa kuriye muri zira centre za Aigle Noir ya kinya 5 atandukanye muri Kenya yagezeyo muri Vihiga n'umunyeza mufite experience si umwana umukinnyi ufite imyaka 28 26 kuko no muri 98 ubwo afite ingahe
makumyabiri n'itandatu ufite Premier Division saison nka zirindwi akina top flight aba ari ku rwego rwiza mwakoze kugura uwo munyezamo byagenze gute kugira ngo Jackson Lunanga ntaje muri ko mu batangazwa mu basinye cyangwa na waracyategereje umwe mu bazamu bari bashimwe n'abantu kuri ya match twanahereye Jackson Lunanga nyuma y'iri ya match twaraganiriye ariko hari ibyo tutumvikanyeho cyane cyane ko we ku cyifuzo cyo yarafite yatubwiraga ko tugomba gutegereza akabanza agakina akitabira imikino ya cyane we afite ukuntu abona cyane mu bigomba kumuhesha gufatira ekipe y'igihugu nkuru murabizi ko Kongo ifite ikibazo cy'abazamu ifite krize y'abanyezamu cyane ubirafatisha we rero indoto ziwe aratekereza ko muri Tanzania aratekereza ko abanza gukina cyane kugira ngo yereke abakongomani ko ashoboye noneho hahita azamurwa mu ekipe nkuru ibintu tutari gutegereza cyane ko turimo twavansa kugira ngo dutegure sezo kare kandi neza ariko kuba ari umuzamu mwiza n'umuzamu mwiza kimwe na Pasia nawe yari mu bo dutekereza na mbere hose nuko yari i Burundi ari kumwe n'umuryango ariko nawe ni umuzamu mwiza tutagiye muri usibye nawe dufite nabandi ba Paple statistics ze zirivugira ikindi wenda nakwibutsa abantu nuko Paple buriya hari ibintu abantu batazi nge mu mupira mpa na gaciro consistency guhozaho buriya amaze sezo eshanu atsinda hejuru y'ibitego 10 muze gukurikirana amateka yiwe wenda hari igihe abantu bareba ibiri current bakibagira ibyo ni bishya mu matwi yange nange kuko nge sezo mubonye ni inge yakinyana mu Rwanda afite consistency guhozaho mu gutsinda ibitego ku buryo ugize amahirwe akaguha umusaruro nko yahaye amagaju biba ari added value cyane ko niwe wagize goal contribution nini kurusha abandi muri championnat itego 20 itego 20 ubwaho ni muri championnat ariko no muri peace cup naho yagize ari umuntu umwe muri league umu statistician wa league Rwanda Premier League yarambwiye ati murimo murabigabanya kuko assist ze ni 9 si 8 muri championa mbibaza pa player arambye ati nanje sinzano umunani wavuye ariko nanje nziko mfite 9 ariko twumvise abantu bose bavuga ibitego 12 na assist 8 bishoboka ko ari assist 9 nubwo assist tutazi recordinga cyane mu Rwanda tutagiye muri details za burumwe musigaje yihe myanya musigaje kongeramo abakinyi bangana bafite profile zimeze zite ya tugendeye kuri ya gahunda dufite nuko tugendeye kumbata tugiye kongeramo ngira ngo ntaga ari no muni mu masaha make cyangwa mu minsi mike iri imbere turongeramo abandi ba defenseri babiri centrale yego kubera ko impande zo ziruzuye yego kabiri gatatu ho nta kibazo dufite turongeramo abandi bazamu ibyo nabyo mugomba kubimenya yego babanyarwanda yego kuko abanyamahanga dufite babiri turongeramo abandi bazamu babanyarwanda bahishiya ndimo ma profile y'abazamu tuzongeramo y'umuzamu tuzongeramo abadefenseri beza beza cyane nabo abanyarwanda cyangwa abanyamahanga ibyo ni nibyo gutegereza n'agaseke gafundiki n'agaseke ngira ngo muza kumurikira abanyarwanda ariko bitegure abakinnyi beza bakina inyuma mu gugarizi ngira ngo ejo wasiriya yaciriye abantu ku marenga ababwira isaha wenda gisunikaho imbere gato ariko icyo yashakaga kuvuga nuko tugenda tumurika abakinnyi beza tuzazana abadefenseri beza asatira ariko niho bakomoje ndimo ndagenda gakeke ari kugenda yigira imbere ubanza ushaka kuba nk'abafana baba bashaka ko duhera imbere dusubira baba bashaka icyo bita calm down aho hera ku binini ujya ku bitoya so mutazatungurwa no hagati twongeye amandi maraso okay kubera ko turashaka kuba turyana sezita mutazatungurwa hagati twongeyemo ndetse by'umwihariko imbere tugomba kongeramo abakinnyi 4 abakinnyi 4 bashya n'abawinga babiri okay ikipe izaba yose Ivan iyo batanze message nk'iyo nkaba ntari kubona yende yo kwigurira Kevin Tambuka hasi nawe uri kunkoroga akanyenyeri 172 rwose kabikanyura hasi kubera ko mbona amasaha nubwo ntayoboye ikiganiro ariko nacyo wende ni byiza ko tukigarukaho wasiriyazanye cya Kevin Kevin
abakunzi ba Rayon Sports n'abayobozi ba fan club batwisabiye ko mu rwego rwo kugira ngo bagire uruhare mu kubaka ekipe bibonamo nk'ibisanzwe ngira ngo bimaze imyaka myinshi dufite gahunda yacu umwihariko wacu w'abakunzi ba Rayon Sports aho abakunzi n'abafana ba Rayon Sports baba mu fan club bagira gahunda ya ubururu bwacu agaciro kacu ni kintu gisanzweho nabonye hari nabantu bashaka gukritika ngo Kevin ngo kumumurika ngo kuri za flyer ngo bigaragaza ko ekipe ifite ibibazo nta kibazo na kimwe dufite iriya ni gahunda abakunzi ba Rayon Sports bisabiye ubuyobozi ni gahunda ya banihitiramo umukinnyi bagura yego banihitiramo umukinnyi bagura cyane ko umwaka ushize murabizi ko bari biguriye Ojera none se kuba bariguriye Ojera uyu munsi bakaba bashaka kugura Kevin ni ikibazo nta kibazo gihari ni gahunda y'abakunzi ba Rayon Sports ngira ngo ni nayo mpamvu tuyibaharira tukanabereka umusaruro w'ibirimo kuvamo kugeza uyu munsi ariko abafana ntago bakora contract negotiations ni Kevin we mwaravuganye turavugana side yanyu nawe imeze ite haba harimo kuzuzanya Kevin we nkuko abantu babizi arifuza kuguma muri Rayon Sports twaravuganye twaraganiriye ari tayari nta kibazo afite ndetse yanabisabye abafanati nanjye byanshimisha urukundo mfitiye ekipe murungaragarije mungura byanshimisha kugira ngo nkomeze gushimangira ko ndi umwana wa ekipe aba ubuyobozi rero bw'abafana ba Rayon Sports n'abakunzi ba Rayon Sports budusaba ko bwakwigurira Kevin ari nayo mpamvu nkangurira buri muntu wese ukunda Rayon Sports kugira uruhare ubu noneho biri clear kuri 7:02 urareba umusanzu wawe kugiyeho akanyarebe n'uruhare nitujya gutangaza Kevin nk'umukinnyi wa Rayon Sports tuzamutangaza buri muntu wese amenye uruhare yagize mu kubaka ekipe akenshi njya mbwira abakunzi ba Rayon Sports duhura ni mudutunga intoki urutoki rumwe ariko hari zingahe enye ziba zibareba eske wowe iyo ubaza ubuyobozi ngo mwakoze iki mwaguze iki hari enye ziba zikureba ari rwo ruhare rwawe ubu ukwiriye kugira ubwo rero wenda ngabo aze kubenyesha abantu aho bageze kugira ngo n'abakunzi ba Rayon Sports ndabizi ko bashoboye kandi bashobora kwigurira Kevin akaba umukinnyi wabo ubundi tukubaka Rayon Sports izahatana ikanatwara ibikombe muri sezita $990,338 n'amafaranga 500,000 niyo niyabonetse ubwo tugeze hafi muri tujye kuzuza $10,000,000 tujye kuzuza $10,000,000 uyu munsi wo kuwa turi kuwa kangahe harya turi ku munsi wo kuwa gatatu yongeze mu mafaranga iminsi nayo iranyobera turi kuwa gatatu ubu uyu munsi kuzuza $10,100,000 byabananira oya zaba ari barenze $9,000,000 nangahe uvuze $9,000,000 turi kuri $9,938,000 n'amafaranga 500,000 byaba ari biki reka dushyire $1,000,000 irenga barenzeho kugira ngo tubibare neza kuko za fan club nizizana yayo nazo tugomba kuzuza $40,000,000 ubwo rero reka twebwe abafana ku kanyenyeri twishakemo nka Ven twishakemo nka 20 ku kanyenyeri umva niba tumaze kubona nk'icumi reka dushake izindi 10 ku buryo biza kugenda neza cyane ariko se bwana SG kuri aya mafaranga turi kubona ari ku kanyenyeri n'aya ba diaspora batanga murimo murayongeraho yego yose ariho yaba iriya telefone ya byose turabihuza ariko bitandukanye na special team yego bitanu special team ifite gahunda yayo yindi umwihariko wayo ibi ni iby'abakunzi ba special team barimo barisuganya ngira ngo nkuko babyemeje abantu bose barimo barahigura nta kibazo gihari tu naboneraho no kubashimira uruhare rwabo bagira umunsi ku wundi ngira ngo ni cya special team ngira ngo abantu bakigarutseho special team ntabwo nta mukunzi wa Rayon Sports uhejwe kujya muri special team special team gusa nuko buri special nyine wi committing kugira uruhare rufatika rugaragara mu kuba wakubaka ekipe iyo ubishatse wegera ubuyobozi bwa Rayon Sports ukababwira uti jewe ndifuza kumba hafi ubuyobozi ngira uruhare rufatika mu kubaka ekipe then tukakwinjizamo ngira ngo dufite abantu barenga 50 bage tugenda tuzamuka umunsi ku wundi nundi wari we wese ahawe karibu nta limit ihari ikipe ya Rayon Sports ni ikipe y'abanyamuryango bayo ni ikipe y'abafana bayo ku buryo iyo udatanze uwo musanzu irayigora kubaho ariko hari undi murongo mwatangije w'ubucuruzi abafana ba Rayon Sports be kuguha amafaranga nk'inkunga
bayaguhe byibura hari product baguze hari imyambaro jersey mwabitangiza sezo yashize amasezerano na Kwesa yaje no kuvugururwa mwavuga ko buri sezo muzajya muzana ibikoresho bishya imyenda mishya collections nshyashya birateganyijwe yego cyane nta cyahindutse mu gihe cyavuba rwose abakunzi ba Rayon Sports babe bitayarisha tuzamurika imyambaro ya ekipe izakoresha muri sezo itaha nk'ibisanzwe yose ivuguruye iyo mu rugo iyo hanze ya gatatu y'abafana y'abakunzi ba Rayon Sports basohokana byose bitandukanye tuzabimurika bizaba biri muri Gikundiro Shop ndetse n'ahandi hose tuzabamenyesha ariko ni mu gihe cyavuba tuzabitangaza rwose mu gihe cyavuga ngo twakwiha nk'ukwezi se uyu kwezi ntabwo kugera ukwezi ntabwo ni ibyumweru biri munsi y'ukwezi hanyuma se kubakinnyi nabonye ikintu kitwa imibaru yizereramo bigize ruhare ki mu myubakire y'ikipe like umusaruro mbumbe kugira ngo n'umuntu najya ku isoko agiye kugura jezi ya Rayon Sports azajya bazi igiciro ashyize muri Rayon Sports ko kingana ya ngira ngo nakunze kubibwira abantu twagiye tuvugana kenshi product ya yo kugurisha jezi ubwayo yagize contribution ya miliyoni 200 sezishize imyambaro twacuruje twacuruje imyambaro irenga 10,000 ku isoko ubwo ndavuga jezi ndavuga mu kiciro cya jezi niba wumvise neza jezi 10,000 nta nubwo bihuye n'ababariyo turimo turavuga n'abandi 10,000 gusa baguze ntago tuvuga la coste twacuruje ntago tuvuga iyi myambaro yindi itandukanye iri muri Gikundiro Shop ariko ibyo byose iyo tuvuze miliyoni 200 ngira ngo wenda abantu baze kubyumva neza ntago yose yinjiye mu kigega cya Rayon Sports kubera ko haba hari na investment twakoze iyo dukuyemo na investment transport production n'ibiki byose hari contribution igaragara y'amafaranga yinjiye mu kigega cya Rayon Sports adufasha mu bikorwa bitandukanye no kuvuga ngo iyo umukunzi wa Rayon Sports aguze jezi abateye inkunga mu buryo bufatika ekipe harimo amafaranga Kwesa iduha ava kuri buri jezi buri gikoresho cyose n'ugura sandari hano muri Gikundiro Shop aba contributinze muri ekipe ayo mafaranga Kwesi ya Verisa mu kigega cya Rayon Sports je navuga ko biki imibare irashimishije mu mwaka wa mbere ariko iracyari hasi kuko niba twaragurishije jezi 10,000 hari abantu baguze jezi 3 yego barahari bivuga ko abantu baguze jezi ari bake ugeranyije n'umubare wa jezi waguzwe ubwo nago abantu 10,000 nago baguze jezi bose hari abantu nk'ibihumbi wenda 6,000 baguze jezi ni bake kubera ko abareyo bari muri iki gihugu ni benshi kurusha umubare so let's do it mu gihe muzabona ku isoko ama jezi twaye hashyize ariko ngirango Robert wenda n'imyumvire igenda ihinduka yego nicyo nashaka kuvuga mu byukuri nk'ubuyobozi turishimira ko sezo yacu ya mbere abantu babyumvise bagahita babigira ibyabo nk'uko wabivugaga ba Leon benshi turateganya ko iyi sezo noneho tuzamura umubare kubera ko abantu barimo barareba uburyo mwarabibonye abareyo baseruka neza ntago jezi yacu kubera ubwiza bwayo nge nagiye mbona n'abantu bayiserukana mu birori bitandukanye twe dukorera hano mu isoko iyo ubonye n'abari kwinjira we ntukunda gusohoka no muri club umuntu yagiye kunywa ka Skol Lager arimo yibyinira uje ko ukora umuntu yakamba yakaje biranshimishije ko ari wowe bivuze ko ni wowe kandi ukabona agaragara neza asa neza ikindi ngira ngo cyari challenge muri icyo gihe tu launching a jezi twari dufite igiciro kimwe kiri flat ubu nibwira ko consideration z'abakunzi bacu azitegerejeho ni nacyo kibazo na Kwesa tuzazana jezi mu biciro bitandukanye zisa ku buryo buri mabara ariko mu makalite atandukanye ku buryo buri mukunzi wa Rayon Sports bijyanye n'ubushobozi bwe yibonamo ikindi wenda ntabura kuganiraho yego tuzamenyesha abakunzi bacu nacyo cyari cyatwinjiriza amafaranga menshi na makarita y'abanyamuryango nsabye ngabo wadusabye indi minota 10 irenga nka hano byibuze Musabye abakunzi ba Rayon Sports ko mu minsi iri imbere turimo turanonosora ikintu cy'amakarita ku bufatanye n'umufatanyabikorwa wacu mushyashya AC Group AC Mobility ni tu ya launching ukaba uri umukunzi wa Rayon Sports ukoresha tap and go
ishobora gukora kimwe n'ikarita yawe y'umunyamuryango ukabuzakoresha tapani gudakoresheje ikarita y'umunyamuryango hari uruhare rwawe uzaba urimo uburenganzira bwawe mu gukunda ikipe mu gufasha ikipe uzaba urimo kwivuza kandi wakabaye ubufite ndasaba rwose ko umunsi twanonchinza amakarita abakunze ba Rayon Sports abafana ba Rayon Sports aho muri hose uburyo muzayagura mukaragira wenda amakategori na amakarita yangahe ntago muri abidizayininga ntago muri abitangaza twarabikoze tuzabimenyesha abantu byose ariko nayo azaba ari mu byiciro bitandukanye kandi icyiciro cy'amake rwose ntago ari amafaranga menshi ku buryo umukunzi wa Rayon Sports atayabona kandi iyo karita akayikoresha agura anakora ibikorwa bitandukanye ndetse akanishimira na tubitangiza bwa mbere naho zembira abantu ni uje were ku umuntu nakubwira ngo ni umureyo hari ukuntu ugera ahantu ukabona umuntu arakubwira ngo nge ndi umureyo nge ndi umureyo nge ndi umureyo ukabyemera kubera ko ntaki bigaragaza ariko nidutangiza amakarita ndifuza ko umuntu nakubwira ngo uri umureyo byumubwira utazamura ID nkuko uyu munsi mbajije ngabo ngo ngabo ubwene gihugu bwawe ni ubuhe ampereza ID cyangwa passport sibyo ngabo ndifuza ko ID yaranga umukunzi wa Rayon Sports izaba ari ikarita akoresha no mu bikorwa bindi bitandukanye hari ibintu abantu babatazi iyo uziguze ari amafaranga yinjira muri equipe ariko binoroshya database hari ama deal tujya kunegosia handi bakakubwira abantu banyu nabahe ukavuga ati ngiye mfite abantu 70,000,000 miliyoni 7 nabwira ubutumwa bwawe bakabwumva dore n'ikimenye bakabyumvira rimwe membership cards nk'ubu muri Tanzania equipe ya Young Africans yagurishije ikintu bita ngo kadi ya mwananchi bravo banagira namatsinda aba mu ntara ari naho bagurira amakarita menshi cyane uburyo buriya abantu bibesa ko GSM ariyo itunga Yanga 100% ariko abakunzi ba Yanga bagira uruhare uko bagurizo products bura namaduka bafite amaduka mu ntara zigeze zitandukanye membership cards bira byose nibyo bicontributinga mu kubona Yanga ikomeye ba ubuyobozi bwa Isango Star butwemereye ko twakoresha iminota 10 y'ikiganiro cyitwa Isango Business Time hanyuma tugasoza iki kiganiro tukagi clôture kuko ntituranabona umwanya wo kwakira ibitekerezo hanyuma Ghana SG umunsi w'igikundiro uri mu bitangira sezo y'ikipe ya Rayon Sports yego 2024-2025 twese tunyotewe kumenya igihe umunsi w'igikundiro ugomba kubera ngo mutumurikira aba bakinnyi ariko no mu buryo budasanzwe umunsi wacu umunsi w'igikundiro ugura tubwira kuri venue uratubwira kuri schedule time bizaba ryari tuzakina nande Rayon Sports Day iteguye wenda baraza kunyihangana ntago ndi buvuge details z'igikorwa ariko nagira ngo nkonfaminge ko umunsi w'igikundiro uhari yego ntibisanzwe ufite udusha twawo yego kimwe mu dusha gihari nuko tuzaba dufite abakinnyi beza yego beza nje ndimo ndabwira abantu ngo ntago turatangira kuko tugiye kumanura none aha abakinnyi bafite amateka bafite ibigwi bafite ibikorwa bibavugira kuburyo ushyiraho ifoto gusa umuntu akishyirira hizo ubwira umukinnyi uti dore uyu isezishize dore yari muri ibi yakoraga ibi nibi nibi so abo bakinnyi rero nibo tuzamurika ku munsi w'igikundiro nagira ngo rero kubera ko nkonfaminze ku munsi w'igikundiro hari ndetse harimo n'udushya uyu turashaka kuwagura wari umunsi w'igikundiro noneho tuzanagira n'icyumweru cy'igikundiro n'ibindi details tureke kuzibwira abantu tutarazi siga ikirungo neza mbasabe ko mbahaye uburenganzira bwo kuzajya mutangaza ikintu ku kindi uhereye ku itariki uhereye kuri venue mu minsi iri imbere kugira ngo tudatangaza ibintu bitarafata uwo murongo tuzanabibonera umwanya wo kugenda tubitangaza nyine muko okay ubwo umuntu dukurikiye aka kanya zirikane ko iki kiganiro ni cyazamenyera cy'igikundiro mu kiganiro hano muzajya mubamenyesha itariki aho by'umwe hari ku munsi w'igikundiro uzabera ekipe bande bazitabira ariko harimo udushya twinshi cyane ntago wangendana ukomoje kukantu keza ikipe tumenyereye ko ku munsi w'igikundiro agomba kumanuka ikipe iremereye hano ikipe hari izo murimo muratekereza ziremereye zirahari ekipe irahari ntago tuzakina n'ekipe y'imbere mu gihugu tuzakina n'ekipe yo hanze ikomeye
ibyo muzabibwira abakunzi ba Rayon Sports bashonje bahishe Rayon Sports abigiza nabi okay ubwo kubijyanye na nibibazo twari tumufitiye so ntitwa reka dumwanya abantu telefone ya soninye bimwe byo kubyego rwose kubaza Patrick namenye ibibazo bitandukanye ubwo turaje tubaho umwanya rwose agenda aterera akajisho basiri kuri telefone ni hagira ugira ibyabaza tumuhumwanya minota ni benshi hano dore izi zose zirasonera rimwe ahubwo ntere kuyi tigo cyangwa MTN itawa twumve hallo hallo waramutse neza aramutse kuri yego turi kumwe n'umunyamabanga w'ikipe ya Rayon Sports aricyo wifuza kumubaza ni Patrice hano mu Bugesera ngaho ihutisha umubaza ikibazo nawe wihuta cyane nyine Patrice bazirangira ndamwemera kabisa turamwemera muri reyo urakoze cyane ariko atabare rwose atuzanira abataka na babiri rwose bacyaye kuko twabonye mediane yacu ngo na yandere mu gihugu vuba cyane turakoze cyane turabakunda hano mu Bugesera urakoze cyane nawe uwo yari umwe ariko si wowe nyine uri ku murongo wa telefone hano aragira ati ubwo kugira ngo tugende tunavangamo na message aragira ati nimutubwire kuri bus Rayon Sports ntabwo igira bus yayo bwite murabiteganya cyangwa byaranze ya ntabwo byanze bus kiri mu byo rwose natwe tubona umunsi kuwundi tuganiraho turacyarimo kunonosora uwo mushinga wo kuzana bus igihe nikigera tuzabimenyesha abakunzi ba Rayon Sports ikindi kibazo Robert Inyo turamukeneye Esomba Onana Saidont bazonkiza Joachim Ojer ibyo byose bigeze muri rusange n'abakinnyi nicyo ashaka kuvuga n'umutoza tubigeze kure nabivuze abakinnyi beza nabo turimo turabashaka kandi tuzamurika abakunzi ba Rayon Sports bakishimye yego aragira ati muzatubwirire kwesa inadukorere amatriningi cyangwa se track shoot iyi myambaro y'amakoti n'amapantaro umuntu yakoresha siporo bitabaye jezi gusa yego icyo turakigezangira ngo kuri kwesa indi telefone imwe waramutse neza waramutse yego asiri iminota dufite si myinshi pimiranya ku ntego neza rwose yego ndumva Rayon Sports ubuyobozi bubirimo neza yego nibakomerezaho yego urakoze cyane nimurera sawa urakoze cyane ndumva aba bose banyuzwe rwose reka twakire n'undi muntu hano waramutse neza yego pimiranya ku ntego utubwiye amazina yawe mbere na mbere ni Baguma Innocent yego shimira SG cyane njyewe intego nihaye sinzi n'abandi nibo banyiganaga uruko numvishe buri gitondo kuva ku wa mbere kugeza umunsi wo Rayon Time itaba ni ku cyumweru nikandira akanyenyeri kanjye nibura umubare umwe nkawunagaho kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu ubwo ni bitandatu byanjye biba byinjiye yego hanyuma ubundi amaso ndayazoye kuri SG na perezida komite ya Rayon Sports ndayakanuye ndareba cyane uri kureba iki rero ndimo ndazuminga ibyo hanze hanze ariko bavuga ngo za kajugujugu zamanuye zagize gute munsi nzaba birindura hariya nzicara nshaka icyansi cyanjye cyuzuye amata nicare ngo somere vuge ngaho ndaruhutse urakoze cyane uwo yari umwe hanyuma hari ibibazo bikomeje kugenda bibazwa hano kuri YouTube ndimo ndagenda ndeba bigaruka cyane kuko abantu ni benshi cyane barimo barandika ati hari amazina bakomojeho muri defense ati mwagize neza mukatwumva mukaba mwazana tarantarantarantata aba defense rero uze kwinjira muri Rayon Sports ni abanyarwanda yabivuzeho ko atari buvuge nationalite nabivuzeho ko iki ni surprise ikingenzi si ubwenegihugu ikingenzi ni icyuzanye icyuzanye muri Rayon Sports ubwenegihugu ntibukina ku mugani katwakira indi telefone imwe ya nyuma tunasoza ikiganiro uyu ndumva agiye ariko hano harundi waramutse neza
Namukeneza cyane wa Siri. Yego, amazina yawe ninde pimiranya ku ntego, ku kibazo cyangwa igitekerezo? Ya ni Pasham, Pasham Shema. Yego. Ari mu murenge wa Ndaro. Mhm. Ya ko kuko imana yo gukina umupira. Mhm. Nta kintu wambayeza namenye ko yamfashaho, ariko ubushobozi nako. Nta kibazo jya kunyakira amajwi yawe gusubiza mu masegonda make. Nuko muhuza na Baptiste Kayiranga muri gahunda yacu y'ubutaha ngira ngo nawe bakazamuha umwanya kigaragaza. Okay. Ese abantu bari hanze y'igihugu ikindi kibazo mbonye kigarutse cyane, abantu bari muri Canada, abantu bari muri Amerika, bo iyi myambaro myiza y'ikipe ya Lyon Sport izajya bagera hwite. Kwesa ifite online shopping ira inakora delivery. Iyo uguze online bara ku delivery ngira rwose nta kibazo. Icyo ari gisigaye nuko bimenya gusa. Twakira undi wanyuma hano. Waramutse neza? Yego. Nta network ufite ntago tukumva neza. Biragoye. Projet y'umugati imeze itubu, umusaruro wayo wagenze ute? Ya ngira ngo ni kimwe mu byo twe twatangije tubona ko bizadufasha. Twagize ikibazo kijyanye na production, ngira ngo twagiye tubisobanura. Kubera ko umugati twawutangije twifashishije abandi bafatanyabikorwa yego bacu, haza kuzamo ikibazo rero cya kiri tekniko, dusa naho tubanje kugishakira igisubizo. Ariko ntago igitekerezo cy'umugati kiravaho ijana ku ijana, tuzawugarura tubanje gukemura icyo kibazo kiri tekniko. Twizeye neza ko noneho tuzabasha kugeza umugati ku bantu benshi. Okay. Mbere yuko du closing, hari umugabo witwa Eric Rukundo atuye mu karere ka Bugesera, abaje ibibazo bibiri birebire. Ngerageje kugisoma kugira ngo mbibaze mu magambo yanjye bibe bigufi. Ikibazo cye cya mbere kiravuga kiti, Rayon Sport umwaka ushize yatojwe n'abatoza batatu batandukanye. Murakora iki? Haba hari ikosa ubuyobozi bwakoze rigomba gukosoka muri iyi sezo kugira ngo hazemo ka sustainability? Yego. Banza ugisubize. Yego, muri aba batoza batatu turimo tuvuga, turifuzamo umutoza tuzatangirana shampiyona tugasozanya shampiyona. Kubera ko yumva ibyo dushaka ni cyaki ndiyo rwakomeje, ni kimwe nari nakomeje rwose. Umutoza tuzazana turifuza ko asoza shampiyona kandi akayisoza neza, aduhaye ibyo twifuza ari nabyo abakunzi ba Rayon Sport bifuza. Ikibazo cye cya kabiri cyabazaga kiti, Rayon Sport iba attaqué par itangazamakuru. Itangazamakuru rikoresha amagambo mabi mu kuganira ku buyobozi bwa Rayon Sport na Rayon Sport nk'umuryango. Ibyo bintu mubivugaho iki? Abafana ba Rayon Sport mwababwira iki? Ngira ngo umuryango icyo twabwira abakunzi ba Rayon Sport nuko dufite platform yacu hano ya Rayon Time, bakwiriye kuzajya bumva irimo amakuru ya ekipe yizewe. Ikindi ni ibikorwa, twebwe turifuza gukoresha ibikorwa kurenza gukoresha kuvuga ngo abantu bavuze ibitari byo. Ngira ngo akenshi niyo banabivuze abakunzi barabibona ko bibatari byo nyine, nta shingiro biba bifite. Ubwo rero turatekereza ko ibikorwa twebwe ari byo bizivugira kurenza amagambo. Reka dusoze tugushimire cyane ku mwanya waduhaye Patrick, umunyamabanga wa Rayon Sport. Nitwongera no kugukenera, twizeye ko tuzakubona rwose tugakomeza kuganira ibi bintu. Ubururu bwacu, agaciro kacu, ni mujye kuri platform twabarangiye. Hari akanyenyeri 7 2 urwego, ushyireho inkunga yawe twigurira umukinnyi wacu. Niba uri muri fan club, ifatanye na fan club yawe, ni inzira yemewe rwose. Hanyuma mukomeze mugire ibihe byiza. Ubwo icyo numvise muri iki kiganiro nkuyemo nk'icyizere, nuko hashobora kuba twarabonye imirabyo, inkuba zikaba zitaraza. Reka tuzitegereze rero kandi ni vuba. Patrick, wakoze cyane. Mwakoze cyane namwe, hano ni mu rugo. Igihe cyose muzankenera ndahari. Kandi nshimire n'abakunzi ba Rayon Sport bakomeje kugira uruhare mu kubaka ekipe yabo, bakomeje no kuba hafi ekipe. Nanabasaba ko mu gihe twatangiye gukina imikino ya gishuti mu byumweru bitatu biri imbere, tuzabamenyesha gahunda. Muzabe muhari umunsi w'igikundiro, icyumweru cy'igikundiro kirahari, muzabe muhari. Ibikorwa byose bya ekipe uko ubyitabira, ni nako utanga umusanzu wawe ukomeye. Okay.
murakoze cyane mugire umunsi mwiza reka twakire isango business time yego so ubwo mukomeze musome kuri Skol Lager mukoreshe decoder za Canal Plus mugiye guhahira ibikoresho bya electronique muri Texan honyine reka tuzasubire ku munsi wejo mukomeze munogerwe n'ibiganiro byiza isango star yabateguriye